ndabasuhuje kandi mbifurije ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda zitandukanye za TV1. Nitwa Fulgence Kizwera, tugiye mu kiganiro tugiye kumaramo nibura isaha. Ni ikiganiro muraza kwibonamo, buri wese ari buze kwibonamo, ikiganiro cyiza cyane aho tugiye kuganira ku buryo bwiza. Mvuze ngo ni ikiganiro muraza kwibonamo mwese, cyangwa turaza kwibonamo twese. Ni ikiganiro kirebana n'ubunyafurika nyabwo, nicyo kiganiro tugiye kureba muri aka kanya. Ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye baza kudusobanurira byimbitse iby'iki kiganiro, cyangwa se ibirebana n'iyo nsanganyamatsiko ntarababwira neza, mbanyuriye ku mayange. Turaza kubana rero, muraza kumenya byinshi muri icyo kiganiro. Tugiye kureba rero ubunyafurika nk'igisubizo nyacyo cyo kubohora Afurika. Ndi kumwe n'abatumirwa abaturutse muri Pan-Africanism Movement, baraza kubidusobanurira. Ndi kumwe na Nsabimana Jean-Marie ari buryo bwanjye. Nsabimana, waramutse neza? Waramutse neza Fulgence. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Ikiganiro cyiza cyane tugiye kubonamo muri aka kanya. Yego. Uraza gufasha abadukurikiye gusobanukirwa byinshi birebana n'ibi mvuze kuri insanganyamatsiko cyane. Turi kumwe kandi na Ndaruhutse Beni. Ndaruhutse, tuguhaye ikaze nawe. Murakoze cyane kutwakira muri studio za TV1. N'abantu bakomeye nakire rero hano muri studio za TV1. Birumvikana Nsabimana Jean-Marie ni komiseri mu rubyiruko. Ndi komiseri, ahubwo ndi umwe mu bagize komisiyo y'urubyiruko. Rumwe mu bagize komisiyo y'urubyiruko muri ku rwego rw'igihugu. Hanyuma Ndaruhutse ukaba ni umunyamuryango wa Pan-African Movement w'urubyiruko. Muri urubyiruko nakira urubyiruko muri aka kanya. Urakoze cyane. Sinzi niba nanjye nkira urubyiruko, ariko uko biri kose ugundirwa. Urubyiruko ni igihe gifite imbaraga, uracyari urubyiruko. Yego. Hanyuma rero abadukurikiye, birumvikana muraza kuduha ibitekerezo nk'uko musanzwe mubiduha, birumvikana. Hanyuma tuze kubana, tuze gusanya ibitekerezo muri iki kiganiro. Mbararekera ko ari ikiganiro rwose muraza kwishima namwe, kandi mukumva ko mugomba kugira uruhare rwanyu muri uko kubaka Afurika nyayo igezweho, cyangwa se ikwiriye mu gihe nk'iki ngiki. Reka mpere kuri Nsabimana Jean-Marie. Mu nsanganyamatsiko dufite hano iragira iti ubunyafurika nk'igisubizo nyacyo cyo kubohora Afurika. Ubunyafurika ni iki? Ubundi hari ubundi ntibihagije, bituri abanyafurika ntibihagije. Abantu niba ari abanyafurika bakwiye kubyibutswa. Urakoze cyane. Abanyafurika ni iki? Ubundi ntituri abanyafurika. Turi abanyafurika, ariko dukwiye kuba muri Afurika, ariko Afurika nayo ikatubamo. Bitandukanye no kuba muri Afurika gusa. Iyo uri muri Afurika, Afurika nayo ikakubamo, icyo gihe nyine nubwo ugiye waba umunyafurika, nicyo biba bishatse kuvuga. Ushobora kuyibamo itakurimo cyane. Kuko impamvu ibamo utayibamo, reka nguhe urugero rutoya kugira ngo ubyumve neza uburyo ushobora kuba mu kintu cyo kitakurimo. Umuntu umwe yigeze abwira umuntu ati icara hariya, yumva ntabyumva neza. Nubwo ati icara, kubera ko yari umuyobozi we, aricara buri kundi abigenza. Nubwo ati ariko nubwo nicaye ndahagaze mu mutima. Urumva umuntu ashobora kuba mu kintu cyo kitamurimo, cyangwa se gishobora kumubamo we atakirimo, ariko iyo kimurimo nawe abakirimo, cyakora ashobora kukibamo kitamurimo. Icyo bivuze nta kindi. Niba dufite abanyafurika badakunda Afurika, icyo gihe ariko bayirimo, icyo gihe bari muri Afurika, ariko Afurika ntabwo barimo. So iryo ni itandukaniro nashaka kuguhereza. Ariko ubundi tuvuze ubunyafurika tuba dushatse kuvuga iki? Ubunyafurika cyangwa se umunyafurika ni umuntu wese, umuturage wese uvuka muri uyu mugabane, akawubamo, akawugira ubwenegihugu, cyangwa se akaba yaravukiye ahandi akawuhabwamo ubwenegihugu. Ibi byose birashoboka, nkuko n'ahandi ushobora kuba uri umunyarwanda ukagira n'ubundi bwenegihugu bw'ahandi. Ariko iyo tuvuze ubunyafurika, nicyo tuba dushaka kuvuga ni iki? Ni ugukunda Afurika. Afurika tukayigira ku mutima, Afurika tukayibamo, Afurika ikatubamo. Nicyo ngicyo tuba dushatse kuvuga. Ibyo rero binyura cyane muri uyu muryango nyine uharanira ukwigira no kwibohora kwa Afurika, cyo bita Pan-African Movement. Igaragara muri Afurika hose, ariko buri gihugu kikaba gifite chapter. Na hano mu Rwanda dufite Pan-African Movement Rwanda chapter, cyangwa se ishami ry'u Rwanda. Ibyo ngibyo rero nicyo nashaka gusobanura kugira ngo abantu babanze banumve ubunyafurika. Pan-Africa ni iki? Ubunyafurika ni ukuba turi abanyafurika nyine, tuyikunda, iturimo, tuyirimo, tuyumva. Kuko ikintu kikurimo uharanira iterambere ryacyo, ikintu ari icyawe uharanira kukigira cyiza. Icyo rero bivuze ni ukuvuga ngo tugire Afurika ku mutima, tuyituremo,
ariko nayo itubemo mu byo dukora byose, tuvuge ngo Afurika ni yanjye, Afurika ni yacu, Afurika tuyiteze. turaza kubibona neza, turaza kubona n'ingero wenda z'abari muri Afurika itabarimo, hanyuma ndaza kugaruka mu kanya. Reka tujye kuri Ndaruhutse. Ubwo twakoraga iyi post hari abantu bagiye banyandikira bamaze kubona bakangura ati PAM ni programme alimentaire mondiale kiboje ntabwo ariyo, ni Pan African Movement. Ariko ndavuga n'ibyo ari byose muraza kudusobanura ni iki, kubera iki yabayeho cyangwa iragana hehe? Ubundi mpamvu abantu ibagora kumva nuko Pan African Movement ubundi mu Kinyarwanda ni Umunyafurika, ni identity, ni ishusho yacu nk'Abanyafurika. Rero Pan African Movement ni organisation cyangwa mass movement y'abantu bose ihuriwemo Abanyarwanda, Abagande, Abakongomani, n'umuryango nyafurika muri rusange. Ni ukuvuga ngo chapitre y'u Rwanda yakomotse ku gitekerezo cya African Union. African Union ni umuryango w'Abanyafurika wishyize hamwe, ibihugu byose byishyize hamwe kugira ngo bagire ubwo bumwe. Rero kugira ngo ibyo bigerweho nuko buri gihugu gifite inshingano zo kuba ya viziyo ya cya cyerekezo cya African Union kugira ngo kigerweho nuko buri gihugu kibigiramo uruhare. So nuko ngo chapitre rero y'u Rwanda, Pan African Movement mu Rwanda, niyo kugira ngo icengeze imyumvire y'ubumwe bw'Abanyafurika mu Banyarwanda. Biyumvemo ko ari Abanyafurika, biyumve ko bafitanye n'isano n'abandi Banyafurika, yaba n'abandi duturanye hano mu Rwanda. Nuko rero Pan Africa ntago ari umushinga nkuko wari uvuze ngo ni PAM imwe itanga imfashanyo z'ibiryo, ntabwo ari NGO cyangwa se ishami rya Loni. Oya, ni movement, ni umuryango nyafurika, guhera ku muryango wo mu rugo, umuryango wo ku rwego rw'igihugu, n'umuryango ku rwego rwa Afurika. Ibintu dusobanurira hari abantu benshi babikurikiye batari n'Abanyarwanda, badukurikiye mu karere hirya no hino ku isi baratureba kuri TV1. Ni ukuvuga ngo iki kiganiro kigenewe n'abantu bari mu Burundi, muri Uganda, muri Tanzania, hose cyane rwose, kuko nimba wenda turi kuvuga chapitre y'u Rwanda, n'abandi mu bindi bihugu bafite chapitre zabo, ariko izo chapitre zikomoka kuri African Union. Ni ukuvuga ngo nimba u Rwanda rufite mirongo rugenderaho mu gihugu cyacu nk'u Rwanda, iyo bagerageza kuyisanisha n'imirongo migari ubumwe bwa Afurika bwashyizeho. Rero iyo twebwe tukaba tugendwa na region, ni ukuvuga ngo mu karere kacu tuherereyemo ka East African Community. Iyo rero iyo mirongo migari yamaze kugera mu Rwanda no mu turere twacu hano mu Burundi, muri Uganda, muri Tanzania, tugerageza guhuza izo block yacu, noneho bikazamuka bikagera ku rwego rwa Africa. Noneho n'izindi blocks muri West, muri East, bose bakazana ibyo bagezeho bakabihuriza hamwe, Ubunyafurika bukagenda bukaba ubumwe. Ni isano muri makeya tuba tugerageza kuvuga. Rero nicyo nageraga ngo nsubize, nuko ngo buri wese yiyumvemo ko ari Umunyafurika, kandi aba ari nacyo twubakiraho kugira ngo dutere imbere hatarimo ivangura, kuko dufitanye isano nk'Abanyafurika, yaba uruhu, yaba n'indimi tuvuga. Yego ntago zisa, ariko iyo urebye nk'Abarundi, Abanyarwanda, hari n'izindi ndimi ziba mu bindi bihugu tugenda twumva, ukabasha kuba wanaganira n'umuntu wo muri icyo gihugu. Rero iryo sano dufitanye ryakatubereye n'ikiraro cyo kugira ngo twunibohore yango y'ubukoloni, yo kuvuga ngo ntacyo twashobora nk'Abanyafurika, kubera ko habayeho gushyirwaho imipaka, abantu baratatana, abantu baratandukana, bumva ko no mu mutwe batandukanye, bumva ko n'isano ryavuyeho. Rero Pan African Movement izari yo kugira ngo igarure bwa bumwe bw'Abanyafurika, noneho abantu bibohore, babashe no gukorana, babashe no kumvikana. Ariko ibyo kubigeraho nuko hazaho n'ubushake bwa politiki, abayobozi bagakorana. Turaza kubigeraho. Urakoze cyane Pan African Movement, urakoze cyane Benin Ndaruhutse. Reka tugaruke kuri Jean Marie. Dufite insanganyamatsiko hari igira ngo Ubunyafurika nk'igisubizo nyacyo cyo kubohora Afurika. Afurika iraboshywe. Urakoze cyane. Afurika ubundi kuvuga ko dushaka kwibohora nk'Abanyafurika,
byanze bikunze icyo kibazo cyo kiba gihari. Ntabwo tuboheshejwe imigozi n'amapingu byumvikane neza, ariko Afurika yabayeho mu gihe cyayo, ibaho ikoronizwa, ibaho abaturage bayo bakoreshwa imirimo y'agahato, bacuruzwa, bakubitwa, bicwa, batabwa mu nyanja. Umunyafurika afatwa nabi cyane. Iyo ni ingoyi rero. Ingoyi baradukoroniza, badukoresha mu nyungu zabo, imitungo yacu barayitwara, bayikoresha mu iterambere ryabo, turaboshye. Aho ngaho twari tuboshye, tubohwa mu buryo bw'ibitekerezo, batwumvisa ko ari bo kugira ngo tugire icyo tugeraho, baza bakadufasha ko ntacyo dushoboye, ariko twari bohoye, batuboha mu bitekerezo. Uravuga uti ko twibohoye kuva muri 62 muri ibihugu bya Afurika byagiye bibona ubwigenge, uvuga ute ko tukiboshye? Buriya impinduka ni urugendo. Impinduka ntabwo ari ikintu byuko uyu munsi ngo itugeraho. Nta nubwo bivuze ko iyo umuntu yabonye ubwo bwigenge bwanditse mu bitabo ariko ababonye bwa bwigenge bwuzuye, kuko tugira n'ibyo bita pre-colonialism, umuntu akuburyaza akagukoroniza noneho mu buryo mu rurimi rw'igifaransa bita indirect, cyangwa se mu buryo navuga buziguye cyangwa butaziguye, mu buryo buziguye. Ibyo ngibyo rero bahindura uburyo, baraje nyuma y'uko ubwigenge uvuga tubonye, nibyo koko bwaraharaniwe. Dufite ingero twatanga ba Patrice Emery Lumumba, ba Julius Nyerere, ba Kwame Nkrumah. Abo ni abantu bagiye bagerageza guharanira ubwigenge bwa Afurika, kandi koko ibihugu byinshi bya Afurika byabonye ubwo bwigenge. Ariko dusigarana cya kibazo cyo kuvuga ngo bariya abantu nubwo tubonye ubwigenge, ariko hari ubundi buryo bagaruka bakadukoroniza mu buryo bw'intekerezo. Twicaye hano, impapuro zitwereka ko dufite ubwigenge, ariko ntabwo dukora mu bwisanzure n'imirongo yacu ngo abariyo bumva ko twakurikiza. Bashaka gukomeza kuza kudukoroniza mu buryo buziguye. Ibyo rero niyo mpamvu uyu muryango baragira avuga ngo nubwo ubwigenge bwagiye buboneka mu bihugu, ariko haracyari urugendo rwo guhindura imitekerereze, rwo kumva ko dushoboye, rwo kumva ko Afurika ari iyacu, ari twe tuzayiteza imbere, tutazategereza iby'ahandi, cyane ko akimuhana kazi imvura ihise. So ubwigenge bwo twarabubonye mu nyandiko, turabubona, dutangira kubujyamo, ibintu birahinduka, birumvikana, tugira ubuyobozi bwacu bwite tutakiyoborwa nabo mu buryo buri direct, ariko ako kantu ko kunyura aha bakagira batya, bakaza noneho kudukoloniza mu buryo buri indirect, imitekerereze, bivanga muri system zacu, ubuyobozi bwacu bakabuzanamo intambara. Urumva ibyo byose ni inguyi. Iyo ngoyi rero niyo Afurika dushaka kwibohora. Iyo ngira cyahari, iyo ngira cyahari, iracyahari, ari rwo rugamba murimo, ari rwo rugamba turimo, turwana narwo kandi tuzageraho tukarutsinda. Reka twizere ko turavuga ba Patrice Lumumba, ariko reka twizere ko mu myaka nka 40 ingahe iri imbere tuzaba tuvuga Nsabimana Jean. Of course bazavuga cyane, ari bavuga Benis. Urakoze cyane, urakoze cyane. Reka ngaruka kuri Benis. Muri rubyiruko ni byiza cyane rwose, izi mbaraga nizo zikenewe, nizo zejo. Ibyo ari byo twakwiye kuba dufite n'abasaza nabo badusobanura ibi ngibi kuko bazi ibi bya mbere, ariko amahirwe bari bashyizemo, kandi nimwebwe mukomeje mugana imbere, nimwebwe mukwiriye gushishikariza abantu, cyangwa se namwe ubwanyu mukamenya, umuntu akamenya ngo umunyafurika agomba gukora iki, agomba kubaho ate, agomba kwigobotora iyi nguyi ikiriho yo kubohwa mu buryo butaziguye nk'uko Jean Marie yahoze abivuga. Ariko ndagira ngo duhere kuri iki kibazo, aricyo nawe uradusubiza. Ko tubona uku kudakunda Afurika biri mu rubyiruko kurusha abasaza, ntabwo ari Bruce ndaje mbigusobanurire udahita unyumva nabi. Ni urubyiruko nirwo, iyo turebye bari abantu bagwa mu nyanja bashaka kujya kuri la migabane, akenshi tubona urubyiruko, ntabwo aba ari abasaza. Aba bantu ni ukwanga Afurika, ni ugushaka imibereho. Ni ikihe kibazo? Ndaza kukubaza ikindi ukimara kunsubiza icyo ngicyo, nacyo kirebana n'icyo ngicyo. Ni ikihe kibazo? Nuko banga Afurika, nuko bashonje bari kujya gushaka imibereho? Aba bantu Afurika barimo? Icyo nasubizaho ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukwanga Afurika, ahubwo ni ugugerageza kwisanisha n'iyindi mico, yaba imico y'abazungu n'abandi muri Aziya n'Abarabu hose bajyayo. Ntabwo ari ukuvuga ngo bajya muri Europe gusa cyangwa muri Amerika gusa. Turi mu isi ya globalization, aho buri wese ashaka kumera nk'undi, akabaho nk'undi.
cyane cyane n'iyi tekinoloji yagiye itwereka ko nabo ku mpera z'isi tumenya ibyo babamo, tukabona rero bari mu byiza kuturusha tukagerageza kujyayo. Ariko wenda kugira ngo nsubize muri context ya Pan Africa, navuga ko atari ukuvuga ngo hari ibyo tubura. Icya mbere, turahunga intambara ziri muri Afurika, turahunga ivangura riri muri Afurika, turahunga ubukene buri muri Afurika. Nimo ndabyishyiraho nanjye kubera ko nanjye ndi urubyiruko. Ariko ibyo ngibyo kugira ngo bicike, abanyafurika bakunda Afurika, umuntu akunda ahari bitewe n'ibyiza habona. Niyo waba uri umukire kajana, uzasanga ari n'abakire bari kujya hanze. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuco w'abakene gusa, ahubwo ni umuco w'abanyafurika bishyizemo icyo kintu cyo kuvuga ngo muri Afurika si heza, hanze ni heza kubera ko hari ibikorwa remezo byagezeyo mbere. Ariko hageragejwe kubaka systeme politike ibasha guhuza urubyiruko rw'abanyafurika, bakabasha kuganira, bakabasha kubona amahirwe ahari hagati y'ibihugu, hagati yabo ubwabo. Gerageza navuga ko aribwo bakunda Afurika, kuko usanga ntabwo tuziranye nk'abanyafurika. Usanga abantu bo muri Chad, abantu bo muri Senegal, abantu bo muri Congo, abantu bo muri Ghana tutaziranye, ahubwo turimo turamenya abantu bo muri Amerika, abantu bo muri Europe. Twebwe tubanze tumenyane nk'abanyafurika. Icyo nicyo gisubizo kizatuma umubare munini w'abajya hanze ugabanuka. Baba bagiye gushaka iki? Umutekano. Bagiye gushakayo ibyo babura. Barabura amahoro, barabura n'amafaranga, kuko umutungo wacu cyangwa amafaranga yacu afite agaciro gatoya ugereranyije n'agaciro amadolari afite. Baradukuba inshuro ubu ngubu ni 2025. Ni ukuvuga ngo ayo mafaranga araturenze. Nicyo kintu abantu baba bakurikiye. Arakora umunsi umwe, arakora iminsi ibiri, akahita yubaka inzu. Ibyo rero ntabwo byahagarika abantu kugenda, kuko abantu barashaka amafaranga. Hari abo njya mbona ugasanga ari gupostinga afite inzu ye agiye kuyigurisha, imodoka ye agiye kuyigurisha, umutungo we, kubera ko yabonye viza yo kujya hanze. Uriya muntu arashonje? Ni imyumvire y'ubukoroni, ni imyumvire nyine yo kumva ko muri Afurika nta kintu ejo n'ejo bundi byakomera. Ubundi abantu bo muri Afurika baba bicaye bazi ko ejo n'ejo bundi byabakomerana. N'umaze kubona udufaranga akahita tujyana, aho kugira ngo atwubake muri Afurika, ahubwo akahita aduhungisha. Ntabwo usanga abanyafurika iyo amaze kugira n'amafaranga ayashora no muri Afurika ayajyana. Urakoze cyane. Instabilité politique. Yes. Cyangwa se guhungabana kwa politiki, cyangwa politiki ziba ziriho ariko zidahamye ku buryo umuntu yicara arekerereje avuga ati uko byane ko ushobora gusanga aya mahoro dufite bihindutse. Yes, noneho n'ikibazo politiki y'ubukungu. Ubukungu bwo muri Afurika ntabwo buri competitive urwego rw'isi. Niyo mpamvu nyine dushaka ko ibi tuvuga muri chapitre y'u Rwanda bizamuka bikagera kuri region, bikagera kuri continent. Noneho African Union ikagira imbaraga zo kubasha gupusa, noneho ikinjira muri kwisi yose. Urakoze cyane. No ubunyafurika nyabwo ni ikiganiro turimo abadukurikiye. Insanganyamatsiko murayibona hariya uko imeze, ubunyafurika nk'igisubizo nyacyo cyo kubohora Afurika. Ndi kumwe n'abatumirwa rero batandukanye baturutse mu hari mwambwiye ngo Pan African Movement. Ndabyumva nibyo ndi gushaka gushyira mu kintu. Ubunyafurika, umuryango uharanira ukwibohora kwa Afurika. Umuryango uharanira ukwibohora kwa Afurika. Pan African Movement. Okay, Jean Marie ndaje nkugarutseho. Ubu ngubu njya ntekereza iyo ndebye ukuntu abantu baba barwana n'amaviza n'ibiki byose. Ubu ushyizeho viza uti ushaka nagende, twasigarana abantu bangana iki muri Afurika? Ukurikije uko ubireba, njya mfite uko mbireba. Bavuze igihugu kivuze kiti umuntu ushaka viza naza yifate. Twasigarana bangaye, ntabwo navuze mu Rwanda gusa, ni mu bihugu byose dufite muri Afurika. Ko ari bake hari dushobora gusigarana. Iki kibazo n'iki gikomeye. Ikibazo kirahari, nta nubwo tubuza abantu kugenda, ahubwo umuntu agiye hehe, agiye mu biki, agiye mu buhe buryo. Buriya twese nta muntu wigira, umuntu agirwa n'abandi mu mikorere, mu migirire,
mu mibereho. So kuvuga ko umuntu yava aha ngaha akajya Amerika akajya China n'ahandi gushaka ubuzima muri bizinesi, ubucuruzi, imihahirane, imikoranire, ibyo ntabwo ari ikibazo. Ariko uravuga uti umuntu wese ahawe viza aho twasigarana abantu umugabane ntiwasigara wambaye ubusa. Ntabwo nemera ko abantu bose bagenda. Hari abatagenda kubera ko badafitiye ubushobozi, hari n'abatagenda kubera ko bumva bamaze kumva ko bagomba kuba bari muri Afurika. Yes, abenshi bashobora kugenda, ariko buriya hari ikintu nyambwira abantu, ugaye imfura z'iwabo araragenda. Ugaye imfura z'iwabo araragenda. Icyo bivuze ni iki? Nta heza nk'iwanyu uzabona. Icyakora njye nemeranywa n'ugenda agiye guhaha, ariko akagenda ari umunyafurika, Afurika nayo murimo. Icyo ntabwo ari ikibazo. Tujye guhaha, tugaruke duteze imbere umugabane wa Afurika. Buriya ndaguha urugero. Mu binyejana bishize bikeya bya hafi, ibinyacumi, Ubushinwa cyari igihugu gikennye cyane. Njye ngitangiraho ingero. Gikennye cyane, inzara, ariko bafite ikintu cyo gukunda igihugu cyo bita patriotism. Yego. Bashyira politike yo kwagura uburezi, bajya kwiga bakiga ahantu hatandukanye, ariko akagaruka avuga ngo nubwo ngiye kwiga muri Amerika, mu Burayi, ariko Ubushinwa bundi ku mutima, ndagaruka nza gukorera mu Bushinwa nteza imbere igihugu cyanjye. Kimwe cyo n'Abanya-Israeli n'abandi bafite ibihugu byabo ku mutima n'imigabane yabo ku mutima. Barabizi neza ko ari uguhaha. Ni uguhaha. Natwe rero bashyizeho viza, bajya guhaha bagahaha, bakagaruka tugateza Afurika imbere, nta kibazo dufite. Nta kibazo. Kimwe nuko n'abandi baraza. Erega ntabwo icyo ari ikibazo. Twebwe nuko biba biri ku rwego rwo hejuru. Bya bindi byo kuvuga ngo umuntu agahora arariki iby'abandi akumva ko ahandi bagezeho kumurusha, ariko burya n'abahandi baraza. Hari n'abo tujya duha ubwenegihugu hano mu gihugu baturutse mu bihugu twita bikomeye byateye imbere, bakaza. Ni ukuvuga ko natwe dufite ibyiza n'abandi bashobora kuza gushaka. Impungenge rero wari ufite kuvuga ko abantu bose bashobora kugenda, iyo ngiyo ni nayo turiho turwana nayo nyine. Turimo turarwana kuvuga ngo ese Afurika ni yanjye, ese Afurika izatezwa imbere nande, ese Afurika kugira ngo ibibazo dufite birangire byanyura mu zihe nzira? Ni twebwe. Niyo mpamvu n'ubu tuba turi hano, ejo tukajya n'ahandi tugakorana n'ibindi bihugu kugira ngo nyine ngo twubake ubwo bumwe bwa Afurika, twishyire hamwe, imbaraga tuzihuze, dutere imbere. Ngira ngo kandi ingero zirahari zifatika ku buryo iyo ufashe mu myaka nka 30 ishize cyangwa 50 ukayegeranya naho turi ubu ngubu, mu bihugu byinshi bya Afurika urabona hari iterambere rigenda rigerwaho ku buryo binahesha abantu kuvuga ngo noneho nakwicara hamwe gukora muri Afurika tugatera imbere. N'ubwongezo zikwiye kuba zitangira mu Rwanda. Nushaka uhere ku Rwanda, abantu benshi bifuza kuba mu Rwanda kurusha uko mbere byari bimeze. Hari n'abari hanze bifuza kuba mu Rwanda. Yego. Iyo sinzi ko hari igihe byigeze bibaho igihugu gihamagara rwose mwaje mu Rwanda ko igihugu kibafitiye byinshi, kibafitiye ibyo kubaha, mwaje mukabyaza amahirwe, mukabyaza umusaruro aya mahirwe ari mu Rwanda. Sinzi ko hari ikindi gihe byigeze kubaho, biriho biraza wenda, ariko ndagira ngo ntituzabe wenda hari ukuntu umuntu akora uruhare rwe. Hari ibyo bavuga dukunda kuvuga mu Gifaransa ngo irahise yemeza mve, no mu Cyongereza bibamo kuvuga ngo Hitler's ban ven, yagerageje ariko byanze. Nukuvuga ngo ntacyo atakoze, kuvuga mwebwe ndababona rwose muri mumiti muri hano twaba tuti yewe ntacyo batakoze, batanze ibiganiro, bagiye bigisha abantu, nuko abantu babananiye. Icyo rero nicyo ngira ngo kiveho, byinjire mu bantu bose ku buryo umuntu ari bwumve ngo ni uruhare rwanjye. Ariko se ndakubaza Jean Marie, ndakubaza Benis, murabona tuzagera kuri ibi bihugu? Ibihugu reka mvuge yego nini. Ibihugu tuzabigeraho. Ibihugu bindi byadusize bya Amerika n'Uburayi tuzabigeraho ku buryo budashidikanywaho. Kuko icyo nicyo navuze ntangira, navuze ngo iterambere ntabwo ari ikintu byuka mu gitondo ngo uhite nkuko waterura iri cupa. Ni urugendo ukigisha, ukiga, ugashyira imbaraga mu bintu bitandukanye kugira nyine ngo ugere kuri rya terambere. Ibihugu tuzabigeraho. Niyo mpamvu nawe watanze ingero ufatira hano ku gihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda
mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 twese dufite ishusho y'iki gihugu ukuntu cyari kimeze, nta muhanda, nta nzu, nta vuriro, nta shuri, ntacyo. Ariko ubu none ahangaha ushobora kwicara ukavuga ngo nubwo tutaragera aho twifuza kugera, ariko ntabwo turi naho twahoze. Icyo kiba cyumvikana, dufite ibintu bifatika. Iyo stabilité politique rero wavugaga, ni nayo mpamvu dutera imbere mu gihugu cyane, nuko dufite stabilité politique, dufite ubuyobozi bwiza, dufite imikorere n'imikoranire, dufite abaturage bumva igihugu, bakundiza igihugu, bagifite ku mutima, bakirimo nacyo kikababamo. Nibwo rugendo rero dushakane mu bihugu byose bya Afurika, tube mu mugabane, umugabane tubemo. Ibyo rero iyo stabilité politique ihari cyangwa se hari umutekano, byanze bikunze gutera imbere byo birashoboka cyane. Ni nayo mpamvu nge mpora mbivuga, Afurika igihe cyose yaramuka yishyize hamwe ikamera nk'umuryango. Turi hano, uri mukuru wanjye, uri murumuna wanjye, ikije kinshaka ntikiba kigusize, igishaka uri hano ntikiba kigusize. Tukishyira hamwe, tukarwanya ibibi, tugashyigikira ibyiza, ugize ikibazo tukamushyigikira, nk'uko u Rwanda mubibona kugeza ubu ngubu mu bijyanye no kubaka amahoro ku isi. Turatanga inkunga mu bihugu bya Afurika, atari no kuvuga mu bindi bihugu biri hanze y'umugabane wa Afurika, nubwo abantu babibonamo, ariko icyo tugamije nta kindi, ni ukuvuga ngo tugire Afurika itekanye. Ibihugu bye tuzabigeraho, wibishidikanyaho. Beni, Jean Marie, nawe, Abanyarwanda, Afurika, ntabwo ndi kubaza imyaka tuzabigereramo, birashoboka wenda. Reka ndaje mu kanya, reka nigire kuri Beni, dufite twahoze tuvuga ko isi yabaye umudugudu, ni ukuvuga ngo isi turayikurikira, tumeze nk'abafite mu biganza byacu. Umunsi cyabereye ahangaha, cyabereye i Burayi turakimenya, Amerika turakimenya, ariko reka twigarukire kuri Afurika yacu. Ubwo muri Afurika yacu byo byose turabizi, biri hafi yacu. Dufite ibyabaye muri Mali, dufite ibyabaye muri Guinea, dufite ibyabaye muri Burkina Faso, dufite ibiri muri Sudani, dufite ibiri, murabibona ibi bintu byose. Ni ukuvuga ngo ubutegetsi buhirikwa ntabwo ari ubw'abazungu, ntabwo ari ubw'abanyaburayi, ntabwo ari ubw'abanyamerika. Turashyiraho ubutegetsi muri Afurika bwatuwe n'abaturage, bugacya bakabuhirika. Ni Abanyafurika babuhiritse. Njye niko mbibona, sinzi wenda mwe mushobora kuba mubona wenda ari ukuboko kwabo buhanzi babuhirika. Ibi bintu twebwe ubwacu, niba koko tudashoboye kwishyiriraho ubutegetsi, hakazabaho ubutegetsi bwo kubwira twese, kanihereho ku bwanjye njye ubwanjye, maze kubona ko bigoranye kugira ngo tugire ubutegetsi muri Afurika butari ubw'abasirikare. Naho hari ubutegetsi bwa gisivili, banifuza ntiyaba bwari buyobowe n'abasirikare, kubera ko nibwo wenda umuntu ashobora kwizera ibyo ngibyo. Twagiye tubibonaho abasirikare byo bagafata perezida watuye n'abaturage, bakamwicaza, baticeceka, ejo bakirahiza, bikagenda bute, bikaba gutyo. Ibintu byihirwa by'ubutegetsi twari tumaze kubibona ko ari amateka muri Afurika yacu, none byagarutse. turajya imbere, turajya inyuma, cyangwa turajya inyuma. Ese ibi bintu noneho aba bantu turi kuvuga ngo tuzabashyikira, iyo bari kubona ibi ngibi bimeze bitya, ntibavuga bati ntaho bavuye ntaho bagiye. Urabibona ute wowe? Ugize neza kuzana ikintu cy'ubuyobozi, ngira ngo nibyo twita good governance. Good governance nicyo kibura muri Afurika. Ubundi kugira ngo umuntu abe umuyobozi, nuko niba yaba ari umusirikare agomba kwita aba umuturage, akivamo akadizatinga akaba umusivili. Ubwo n'ubwo ngo ntago aba akiri umusirikare, ni cya kintu cyo ngo Afurika iyobowe n'abasirikare. Yego aba ari umusirikare, ariko ahita yongera akaba umusivili. Beni, nta musirikare umusivili. Okay, ntago rwango no musi anyina ahita yisanisha akayobora abasivili. Ngo agomba kujya muri systeme y'abaturage, akumva ibitekerezo byabo, akumva ibyo bashaka. Rero harabura ibintu byinshi. Navuga ko habura wenda ibintu bine. Hari gukunda Afurika cyangwa gukunda igihugu. Hari ukunga igihugu, reconciliation. Umuyobozi utakunda igihugu ngakirwanirire, umuyobozi utakunga igihugu n'abanyagihugu ngabakundanishe, reconciliation. Cyangwa ngo agiteze imbere mu buryo bwo kugishakira, kugikundisha n'abandi. Hari ukuzana ishoramari mu gihugu, hari gukangurira abanyamahanga gutura no muri icyo gihugu, numva bazana n'amadevize. Ngo no gukundisha n'abandi igihugu. Hari ukugenda nk'uko tubona u Rwanda rujya muri Rwanda Day, muri diaspora, bakakundisha abantu igihugu, bakabereka inyungu ziri mu gihugu. Kuko umuryango nyafurika
ntabwo ari abatuye muri Afurika gusa, ni abatuye no ku isi yose, Yego. yaba ari abari muri Afurika n'abari muri Amerika. twabivuzeho ijambo rigeze kubivuga ati ntabwo ari ngombwa rwose ngo bature muri Afurika gusa, ariko aho batuye cyangwa aho bari babe nk'abahaha, erega bashobora no guhaha bohereza muri Afurika. Ubufatanye nibwo dukeneye. Rero icyo kibazo wari ubajije cy'amakudeta avuka buri munsi muri Afurika, ni ukubera ko nyine umuyobozi ataba yashimishije abaturage, bakivumbagatanya, cyangwa se hakajyaho ayandi maboko. Hari akandi kaboko gashobora kuza kagasapotinga nka kuriya Kadafi byamugendekeye, ugasanga avuyeho abaturage bakimushaka kubera ko bimwe yabahaye byiza. Yego yatinze ku buyobozi, bamwe bakavuga ngo kuki umuntu atinda ku buyobozi, ariko babonaga amashuri meza, bigaga neza, ariko hakaza akandi kaboko kuvuga ngo umuyobozi wanyu ni mubi. Nicyo kibazo dufite. Mushimiye ko utanze urwo rugero, waruvuze uti haba hari ibitagenda, ubu ngiye kubaza baba bari kubohora biriya bihugu se? Noneho uhise utanga urugero rwiza nari kuguha rwo muri Sudan, muri Libya Prito. Ni ukuvuga ngo bari bafite imibereho myiza, ariko ikibazo kiba ngo umuyobozi atinze ku butegetsi. None se igitekerezo cyavuye mu baturage, igitekerezo cyavuye mu bandi bantu batari nabo muri icyo gihugu, kubera ko babonaga ubuyobozi bwiza. Wenda navuga icyo gihe Libya yari ifite, babashaga kubona amikoro, ariko haza imyumvire yo kuvuga ngo umuyobozi abaye mubi. Nicyo kintu Pan-Africa irwanya, ni ukuvuga ngo kuki twebwe ubwacu nk'Abanyafurika tutibona ko turi babi, ahubwo abantu bakaza kutwereka ko tudashoboye, dufite ubuyobozi bubi. Twebwe kuki tudashobora kwanariza icyo kintu ngo tukirebe? Rero navuga ko iki kintu cyo kuvuga ngo amakudeta aho kugira ngo agabanuke ahubwo ariyongera. Niyo mpamvu ni ukubera ko Ubunyafurika butabarimo, n'umuyobozi ugiyeho arasahura, ntabwo akurikirana ibibazo by'abaturage bamutoye. Ugasanga n'imitwe iri muri ibyo bihugu irwanya yiba, hari imitwe ijyaho kugira ngo yibe, hari ingero nyinshi. Ugasanga igenda ikura kugira ho igira n'ubushobozi bwo kuba yakora na kudeta. Umuyobozi aba ari umutekano uri hehe? Ni ukuvuga ngo umuyobozi dukeneye muri Afurika ni umuyobozi umutekano bwa mbere, akazana umutekano mu baturage, peace of mind. Umuturage akumva ko mu mutwe atuje, abasha kujya gukora neza. Ubu ntabwo azatekereza kurwanya ubuyobozi yabonye umutekano. Ariko usanga abayobozi bo muri Afurika benshi wenda ntabwo bita ku baturage. Ya mirongo yashyizeho bakimutora, arinze amara imyaka 5 ataragera no kuri 30%. Kubera iki? Kubera ko ntabwo ari we utegeka icyo gihugu, hari izindi nyungu ziba ziri inyuma zimushyiraho. Icyambere ni ubuhe buryo yashyizweho. Ashobora kuba yaragiyeho mu buryo abaturage atari nabo bamushyizeho. Turabizi ko corruption ibaho, turabizi ko ashobora kuza izindi support, ugasanga umuyobozi agiyeho atari abaturage babishaka, cyangwa akajyaho ariko akabatenguha. Icyo nicyo kibazo dufite, ni ukuvuga ngo abandi baza bagakoresha abayobozi atari bo bakora, atari bo bayobora, ahubwo bakayoboreshwa. Urakoze cyane Jean-Marie. Ibitubereye nibyo dukwiriye gukoresha kugira ngo tube Abanyafurika nyabo, cyangwa se tubashe kubohora Afurika. Niba abantu bicaye hanze hari bakareba ibidukwiriye twebwe ubwacu nk'Abanyafurika, bakavuga ati tubona u Rwanda rukwiriye kubaho rutya, ibyo biri kugenwa n'igihugu kimwe kiri hariya gitengamaye kibereho ukwacyo, tubona bikwiriye kugenda gutya. Bati iyi politiki imeze gutya ikwiriye guhinduka, ibimeze gutya bikwiriye guhinduka, imeze bike bikwiriye guhinduka. Iki gihugu tukabona ko cyateye imbere, tuziringira ibyo batubwira, tubashe kubikurikiza kugira ngo tuzahinduke tube nka kiriya gihugu, cyangwa biradusaba ko bwacu ari twebwe tureba ibidukwiriye nk'Abanyafurika, nk'Abanyarwanda. Urakoze cyane. Ntabwo twanga batugira inama, nta nubwo twanga ko batwereka ibikenewe iyo biri ngombwa. Hari ibyo bashobora kutubwira ari byo tukabikora, tukabikurikiza, tugatera imbere, ariko bijyanye na geopolitike cyangwa se bijyanye n'imiterere y'ahantu n'abatuye aho hantu. Hari ibishobora kuba bikora iwabo byashyika hano ntibikore. Hari ibishobora kuba bikora iwabo babizana hano bakabatubwira ati mukore mutya, twabikora tugakomeza tugatera imbere, kuko ibintu byose ni ukwiga. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ntangizi yigize. Urumva, nta mugabo umwe
nicyo buriya abanyarwanda barabahanga nicyo bishatse kuvuga hari iyo mikoranire hari uko kwigiranaho ibyo byose turabikeneye ariko hari n'ibyo tudakwiye kuba twemera iyo cyane cyane iyo bidusubiza inyuma buriya muri politike nize siyanse politike nta rwose muri politike nta mwanzi uhoraho nta n'inshuti ihoraho twese akenshi twiruka inyuma y'inyungu ndavuga muri politike cyari cyo batiruka inyuma y'inyungu buriya nabishyize muri cadre politike n'ibindi byose tujyamo ariko reka mvuge kuri cadre politike ko ariyo turimo cyane no kuvuga ko kiriya gihugu uyu munsi gishobora kukuzanira ibi n'ibi nibyo kuko cyateye imbere kikanabizana cyambaye undi mwambaro nk'uko abakoroni baje mu gihugu cyangwa se muri Afurika bamwe bakiyambika umwambaro w'iyobokamana ariko kugira ngo bagere ku cyo bifuza kugeraho bashobora no kuza banyuze muri cya gice cy'imibanire myiza mwari mufite ariko bashaka uburyo noneho bwo kuza kwangiza ibyo mufite kubera ko bo icyambere biriya bihugu byateye imbere nyine ntabwo dushidikanya ko byateye imbere iyo baje bagateza ikibazo nka kuriya tuvuge muri Libya buriya bo baba bari mu kazi za ntwaro zabo barazihagurisha barohereza abatekinisiye bazikurikira barabona umwanya wo kuza kwiba amabuye y'agaciro urumva bari mu kazi urumva rero natwe dukwiye kuba tureba ngo ariko buriya mu kinyarwanda nabyo ari byo bavuga ngo usenyurwe umutiza umuhoro baraza bakazana akantu gato bakabaryanisha mugasubiranamo bakabonye inzira yo kuza kubakura ibyo bashaka kubakuraho icyo bivuze rero nta kindi politike Afurika twifuza ni politike yimakaza imiyoborere myiza umuturage akaza ku isonga nk'uko tubifite cyane muri slogan abayobozi benshi mu gihugu agomba kuba azi ko umuturage aza ku isonga byanze bikunze Afurika rero umunyafurika akwiye kuba ari ku isonga abayobozi niyo mpamvu n'izo kudeta bavugaga ziriho cyane ni ukubera iki umuyobozi yagiyeho ati afite n'ubwoba bwo kuvaho kubera ese amaze kugeraho yakoze iki yagezeho akora ibinyuranye n'ibyo agombaga gukora arasaba imitungo ya rubanda yigwizaho akavuga ngo ariko ejo nimvaho barankurikirana akaba nyine Gaddafi yari yaravuze ngo agafashe ingoma akayirekura bagatemye ugasanga nyine arafashe ntashaka kurekura ariko kurekura si ikibazo no kutarekura si ikibazo umuntu ararekura kubera iki kuki atarekura yatinzeho bikaba ikibazo ku bindi bihugu ntabwo ari bayoboye nta n'icyo yangije mu miyoborere ye ariko ikaba iturufu yo kugira ngo babuze ahandi bahera baraza baravuga ati ni bya bindi bavuga ngo umuntu abura icyo anenga inka ati dore igicebe cyayo umuntu nibyo koko amaze igihe ku buyobozi ariko igihugu kiratera imbere umutekano urahari iterambere turabigeraho mu bikorwa remezo mu buryo bwose bushoboka harya ubwo ibyo nabyo ni ikibazo ariko uriya muntu ufite izindi nyungu zashaka warabigira ikibazo si byose kuko arafata ibyiza abihindurira ishusho byitwe bibi kugira ngo abone uko aza nyine abakoremo akazi we ari kubakoramo akazi ni nabyo bibateza imbere cyane umwiryane wacu niryo terambere ryabo kuko baratugurisha nyine birya bakora so icyo tuvuze rero nk'abanyafurika dushyire hamwe ariko cyane cyane nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ubushake bwa politike mu bayobozi niyo mpamvu twe dushima leta y'u Rwanda cyane kubera ko iragerageza ni naki ibihugu byinshi bya Afurika bitarabasha kugeraho nibibasha kukigeraho Afurika tuzaba twifite itekanye urubyiruko rugomba kwitabwaho rukajya mu nzego zifata ibyemezo rugatozwa rukagira imirongo ya politike rukumva ibihugu byabo neza naho bigamije kugera nibwo tuzaba twubatse iterambere ry'igihe kirambye kuko ubugiye ndacyafite igihe kinini cyo gusobanura Afurika dushaka u Rwanda twifuza isi twifuza uko imeze bitandukanye na muzehe wanjye ushobora kuba ufite imyaka 70 mu bijyanye n'icyizere cyo kubaho kuko hari imyaka byanze bikunze tuza ku isi kandi tukanayivaho imbaraga ze zabaye nkeya ntagifite ibyo ngibyo niyo mpamvu leta y'u Rwanda twebwe twishimira ubuyobozi bwacu tuba dufite bakavuga bati ijambo rikiri mutoya Beni ikiri mutoya n'abandi nimujye muri system mwumve politike y'igihugu mwumve politike ya Afurika hanyuma tujye duhura noneho ku ruhando mpuzamahanga ku ruhando rwa Afurika tuvuge ngo dore Afurika twifuza kandi tubivuge nk'abantu bafite igihe kirekire cyo kubigeraho urakoze cyane Imana ishimwe mwarabyumvise reka twizere ko n'abandi badukurikiye nabo barabyumviraho
mwigeze gukomoza ku kintu cyo kuvuga ngo wenda diviser pour régner, baratwereka ngo harimo ikibazo mu bihugu byacu, bakaza bakavuga ati dore hari ikitameze kuri, hari ikitameze kuri, ntimubireba ko hari ikibazo, bamara kubona noneho ko hari ikibazo, bamara guteza imidugararo, bakaza gusapotinga none bakabona aho bagurisha za ntwaro. Ni ukuvuga bari bugaragarize abaturage yuko igihugu kibayoboye nabi, abaturage nibamara gusubiranamo baraza kubagurisha intwaro kugira ngo bakureho ubwo butegetsi, intego yo baraba bayigizeho yo gufata ibyo bihugu. Ariko reka turebe ubwacu, dufite urubyiruko rwinshi cyane ruri mu mitwe y'iterabwoba hirya no hino mu karere. Ntabwo imitwe irwanya ubutegetsi muri Afurika ituruka i Burayi, iri muri Afurika, iri mu ibihugu bimwe, iyo mitwe iri mu bihugu byabo. Urugero nk'igihugu duturanye, urugero muri Kongo, nk'uburasirazuba bwa Kongo. Uburasirazuba bwa Kongo habaye indiri y'imitwe ihungabanya ubutegetsi buri mu bihugu biri muri aka karere. Ibi bihugu byananiwe gushyira hamwe ubwacyo, yaba igihugu bwacyo iyo mitwe iriho, yaba ibi bihugu u Rwanda, Uganda, u Burundi n'ibindi bigirwaho ingaruka n'iyo mitwe iri aho ngaho, byananiwe kwishyira hamwe ngo bivuge ngo tugiye gutsetsuraho iyo mitwe. Hari ikigerageza kikavuga kiti twigireye, turabona tubangamiwe rwose, turabona tubangamiwe, ntabwo tubishobora kubyihanganira. N'ejo bundi natwe mu Rwanda n'ubwo wenda ntawahamenya ngo ni hehe byavugaga, ariko umukuru w'igihugu yaravuze ati iyo tubonye noneho bigeze ku rwego rw'uko twatakamye, twasabye, twinginze, byanze, ni twebwe duhaguruka tukarwana ku mutekano wacu, none twavuga tugiye ubyikorera. Afurika nibamo babona bose, ibihugu bibona ko igihugu kibangamiwe n'umutwe w'iterabwoba runaka cyangwa urwanya ubutegetsi uri muri icyo gice. Habura iki kugira ngo aba bantu bishyira hamwe ibyo bintu bikurweho? Urwo rubyiruko deja ruri kumva ibyo ngibyo, ruri muri iyo myumvire, rwarafashwe, rurigishwa, rushyirwa muri ibyo ngibyo, rubwirwa ko ubutegetsi ari bubi. Hari n'ibihugu noneho nabyo bishyigikiye ibyo bintu. Kubera iki tutaba Afurika imwe ngo tuvuge ngo twishyize hamwe tugiye gukora icyo kintu? Ku buryo njye mbandikiza ubwanjye, habaye ikibazo mu gihugu kimwe aho rukomeye twakwibuka twagezeyo. U Rwanda turabikora, mu bihugu byinshi tugiye dufiteyo ingabo, birumvikana, ariko se kuki tudahagurukira ngo iki gihugu tugisubize umutekano, iki gihugu tugisubize umutekano? Habaye amakudeta mu bihugu runaka, Burkina Faso kudeta irabaye, ntabwo turumva ngo umuryango wa Afurika yunze ubumwe wateranye ngo icyo bari bukore ni iki, bari bufatire ibihano mu rwego rw'ubukungu buriya butegetsi, ariko buri butegura amatora kandi still nibwo buzayatsinda kuko nibwo buri ku butegetsi. Harabura iki kugira ngo ibihugu bya Afurika noneho tujye hamwe? Benisi, harabura iki kugira dushyigikirane muri ubwo buryo, tuvuge ngo ubusugire bw'iki gihugu turarinda ko buri bugumeho? Ikibura nuko ukuntu isi iteye, hari UN, United Nations, ibihugu byibumbiye hamwe by'isi yose, bigira ababiyobora. Afurika nayo ikishyira hamwe, African Union nayo ikiyobora, hakaba na European Union, ubumwe bw'abanyaburayi nabo bakiyobora, ariko bakayoborwa na UN. Rero ahari umutekano muke, UN yohereza y'ingabo. Nimba muri Kongo hariyo 18,20 by'ingabo bya UN bimaze imyaka hafi 20 irenga. Kubera iki umutekano utaza? Ngira ngo nicyo twabaza. Noneho n'ibihugu ntibikorane, igihugu kinaniwe kuzana umutekano mu gihugu, ibihugu bikikije icyo gihugu ntabyo binaniwe kubafasha. N'igifite umutekano wacyo kiwutsimbarayeho, ntigishaka gufasha ikintu. Kubera iki? Kubera ukuntu byubatse. Nuko ngo ntabwo igihugu cyajya gutera ikindi gihugu cyangwa kijye kugifasha hatari amasezerano yanditse. Ayo masezerano aranyura mu gihugu, ibihugu bibiri bivugane, bijye muri African Union babyumvikaneho, UN ibyapuruvinge, hanyuma bajyane y'ingabo. Ubu yapuruvinze ibi byacu byo muri Mozambique nibwo tutabizi. Aha, nibwo Bunyafurika rero dukeneye. Pan-Africa umuyobozi yizera undi. Ambwira ati ngewe nkurikije ibikorwa wakoze mu Rwanda, umutekano wazanye, abasirikare ufite, ubushobozi bafite, twebwe nk'abanyafurika reka twumvikane, ngwino dufatikanye, turaba Pan-Africa. Ariko abayobozi benshi nicyo babura, arumvira uriya, yumvira uriya muteranye ntibumvikane. Usanga ikibazo kinaniwe gukemurwa nabo ubwabo, kigiye ku rwego rwa African Union.
United Nation ikibazo kinanirwe gukemura, ariko abayobozi ubwabo babiri bashobora gukunda. Ariko icyo navuga nuko umuco wo kudahana no kudakurikiza amategeko icyo gihugu girimo iyo mitwe, ariko ntago igisirikare kiri kuyihashya. Abayobozi b'ingabo ntago bakurikirana umutekano w'aho bashinzwe, ubwo rero ntibakurwaho cyangwa bahanwa nimba batabikoze neza. Hari n'abasirikare bashyigikira n'iyo mitwe muri ibyo bihugu. Reka tuvuge ngo abasirikare, aho reka tuvuge ngo n'abayobozi, sibyo? Ndaje Jean Marie, ibi twigisha, ibi mutubwira byo kuba abanyafurika nyabo cyangwa byo gushyigikirana kwa Afurika kugira ngo bahanire ukwigenga cyangwa se ukwibohora kwa Afurika, ntabwo bireba abaturage gusa, birareba n'abayobozi ubwabo. Nibyo twari tuvuze, u Rwanda rwagize rutya rumara kumvikana na Mozambique, ruragenda rujya gutabara. Twamaze kubona igice kinini kimaze kubohorwa kira gice cya ntuza cya Cabo Delgado cyamaze kubohorwa igice kinini cyane. Kandi biriya ntabwo byabaye ngo umuryango wa Afurika yunze ubumwe bicare ubone kwanzura nka bimwe byabaye mu Rwanda, aho bicaye bakajya bafata ngo ni ibiki biri kuba mu Rwanda. Turi kubona birari ibiki, bakamara umwanya batigiye bari kwibaza ngo ni ibiki biri kuba mu Rwanda, bari kubishakira izina kurusha ko baje ngo baze gutabara. Turi kubyumvikanaho. Aba bayobozi bo bibi bihugu dufite bya Afurika bo ntibakeneye kwigishwa ubu bunyafurika, kuko abenshi ahubwo butabarimo kurusha nuko abaturage barimo. Wenda ntabwo tubona abayobozi bagenda bashaka kujya hanze nk'uko tubona abaturage bo bagenda, ariko nabo bafite imitungo, icyo babonye barajya kukibika i Burayi. Abana babo barashaka ko ubumenyi bari bubugire i Burayi, abenshi baragumayo ntibari bwirwa banagaruka. Izi nyigisho ubanza mudakeneye kwigisha abasivile nkanjye gusa, urakoze kurusha kuba abayobozi no kuba mwisha abayobozi. Erega buriya n'umwera uturutse bukuru ukwira hose, nibo bakwiye kuba batangirirwa ahubwo, kuko baranabyumva cyane. Ariko mu Cyongereza ari icyo bita selfishness and irrational, cyangwa se kwikunda, kwikubira, kwikanyiza, nibyo nshaka kuvuga. Abayobozi benshi rero kubera nyine na wa mutekano twavugaga, nawe ubwe ntabwo yizeye, aravuga se ko ngeze ku buyobozi ndamara igihe kingana iki, ese nyuma yo kuva ku buyobozi biraza kugenda bite? Agahora afite icyo bita security dilemma, agahora na izo mpungenge, meze nka ka kanyoni karize ku nzira ngo napfa nakira simbizi, urungabangabo ari aho murungabangabo. No kuvuga ko rero, ariko akenshi biterwa nuko batabakoze ibyo bagomba gukora kugiye bagomba kubikorera, ariko kandi bakanaba ya maboko yakira imihoro ibafasha gusenya izabo, nkuko nyine bavuga ngo usenya rw'umuteza umuhoro. Iwe kubera izo mpungenge afite zibyo atanakora neza, kenshi akishingikiriza kuri bya bihugu binaza kudukoloniza no kuturwanya no kudusenya. Urumva nawe icyo azakora, azagendera mu kwaha kwabo, azakora ibyo bashaka atitaye ku nyungu z'abaturage, ariko ingaruka ziyatugeraho twebwe nk'abaturage. Ibyo rero bavugaga abayobozi nibo bambera ahubwo bakwiye kuba babikora. Ni nayo mpamvu navuze nti ibihugu byinshi biramutse bikurikije iyi system y'ubuyobozi bwacu dufite mu Rwanda, batoza batoya tugakorera muri uwo murongo wo kumva ibintu neza, kuko nitwe turimo abayobozi b'ejo hazaza, twagira Afurika irambye, twagira Afurika iteye imbere ku buryo burambye. Ariko abayobozi babyumvise n'abaturage babyumva, kuko ubuyobozi ni iki? Ubuyobozi ni uguhindura imigirire n'imitekerereze n'imikorere by'abuyoboye binyuze mu bushake bw'ibyo wababwiye babona byiza bibageza ku ntego. Ntabwo binyura mu ntambara, kuko nushobora kuza kubwira umuntu ngo kora iki by'imbaraga, icyo gihe ntabwo biba bicira ubuyobozi. Ubuyobozi ni ukwerekera abantu bati mukora ibyo ngibyo. Niba dufite abayobozi rero ahubwo badakora ibyo ngibyo, urumva ni nacyo kibazo tugifite. Ibi rero ntabwo bigarukira ahangaha kuvuga ngo turigisha Fulgence umusivili gusa n'abandi, oya, ibi ngibi muzabibona niyo wafatira urugero kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, uzabyumva mu nama nyinshi ajyamo, haba muri African Union cyangwa se Afrika yunze ubumwe, mu bindi bihugu ku isi. Igihe cyose arababwira ati ariko Afurika ni yacu,
tuyikorere nk'iyacu izatera imbere kubera twebwe nitwishyira hamwe tuzagera kuri buri kimwe cyose. Ibyo rero dufite abayobozi benshi bafite iyo myumvire bakora ibyo ariko bakanatoza bato gukurira muri uwo murongo, gukora ibyo bintu byiza bitujyana ku iterambere Afurika twifuza twayigeraho. So abayobozi rero nabo birabareba cyane ndetse kuruta n'abandi tubwira, kuko ariko impamvu tubwira bose nta yindi nuko umuyobozi aragenda ariko ubuyobozi buhoraho. Yumvikane, umuyobozi aragenda ariko ubuyobozi buhoraho. Impamvu hakwiye kuzamo icyo kintu nyine cyo gutegura abato kandi bose cyangwa se benshi, ni ukubera ko uriya uyu munsi arahari ariko ejo azavaho, ese arategura ate uzamusimbura? Niyo mpamvu nk'umuyobozi ahubwo uri aho ngaho akwiye kuba ari ufata iya mbere, akajya ku ruhembe rw'iburyo akavuga bati dukore neza, dutegure ibi bigende muri uyu murongo mwiza, hanyuma abazakurikiraho bose bazagendere muri wa murongo mwiza. Urakoze cyane. Tubwacu ubwo turakundana twebwe nk'abanyafurika kugira ngo tubone ko turi bwishyire hamwe kugira ngo duhangane n'umwanzi twaba dufite. Umuntu mwigeze kuduha urugero, tubagana hafi ku musozo w'ikiganiro cyacu kubera uburyohe bwacyo bishobora kuba birebire tugakomeza. Umuntu wigeze kuduha ni agatekerezo k'ukuntu umuntu ngo yari yicaye mu modoka ari kumwe n'undi muntu wo hanze iyo ngiyo utari umunyafurika. Utari umunyafurika ngo yari afite inkende mu ntoki, irangije igira irya imineke y'umunyafurika barabicaranye, arangije aramubwira ati ko indiriye imineke. Uwo muntu ngo aramubwira ngo si mwene wanyu se uyiriye? Ni ukuvuga ni bya bindi by'ivangura twavugaga, by'ivangura rukugo. Yavugaga ko iyo nkende ari mwene wabo w'uwo munyafurika bicaranye uyiriye, ati si mwene wanyu se uyiriye? Ashirira mu mutima wa munyafurika araceceka. Wa muntu agiye hanze agarutse asanga wa wundi arimo arayinigagura agiye kuyiheza umwuka. Aramubwira ati uragira ibiki ko unyicira ikintu gutyo? Arangije avuga ati kuki weho wivanga mu bibazo by'abavandimwe? Wavuze ko ari mwene wacu undira imineke, none nawe uravuga ngo ndibone kuki wivanga mu bibazo by'abavandimwe? Ni igitekerezo sinzi ngo byabayeho, ariko icyo nshatse kuvuga ni iki. Twagiye tubona urugero wenda rufatika rw'ejo bundi muri Ethiopia. Muri Ethiopia barahagurutse barwanya ubutegetsi, nyishyamba zirwanya ubutegetsi buriho, kugeza ubwo umukuru w'igihugu ari wavuze ati wacyo Abiy Ahmed aravuze ati ndahagurutse ngiye ku rugamba, ngiye kurwana. Aragenda ajya ku rugamba ararwana, irezoma aranatsinda, ntibyarangiye neza cyane. Ariko ibihugu byinshi hirya byamukobaga ngo reka yumve nuko atashyize mu bikorwa ibi, reka yumve nuko atashyize mu bikorwa ibi ngibi. None niba babona ibyo umuntu atari gushyira mu bikorwa bishobora kuzaba ikibazo, kugira ngo ikibazo kizabe noneho bamwihakane, twebwe ubwacu abanyafurika turakundanye kurusha ko tuvuga ngo dushyize hamwe noneho turi kurwanya wa mwanzi ubundi ugishaka kugira ngo ashimishwe nuko twamaranye ubwacu. Benisi, turakundanye abanyafurika twebwe ubwacu? Nuko tutazi ko tutanavukana. Ubundi abanyafurika turavukana. N'indimi tuvuga ni nkeya, nuko zagiye zijyamo utuntu twinshi ariko turumvikana. Ariko ntabwo duha agaciro iryo sano dufitanye, yaba nuko twebwe mu Rwanda ubundi dufite ururimi rumwe rubasha kuduhuza, ariko mu bindi bihugu bafite indimi nyinshi. Ahubwo hakabaye ngo ariko rwitwazo ngo ntabwo twumvikana, ariko usanga no mu bihugu bishobora no kumvikana naho badakundana. Mu Rwanda habaye, dufite urugero mu Rwanda, ivangura ryarabaye kandi abantu bumvikana. Icyo nari mbivugiye nuko iryo sano ry'abanyafurika rirahari, ariko ntabwo twebwe turizi ngo turizirikane. Ko habayeho ubukoroni, abantu baravangurwa, hajyaho n'imipaka, abantu baratandukana ku ngufu, abantu bagatandukana ku ngufu, ugasanga umuntu aravuga ikinyarwanda ari muri Kongo, undi akavuga ikinyarwanda ari mu Rwanda. Si ibyo ngibyo gusa, si rero n'ururimi. Hari umuntu ushobora kumva abirabura akumva ko ari umuntu ufite uruhu nk'uru rwanjye gusa. Dufite n'abafite uruhu rwera ku mugabane wa Afurika kandi abanyafurika, ariko ntabwo twebwe iryo sano turibona. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko ntabwo iyo mindset, iyo myumvire ntabwo iratujyamo. Sinzi uko Jean-Marie mba yamfashe ikintu bita passivity, iyo feeling, icyo kuyumvamo ubunyafurika ntabwo twebwe biturimo cyane. Usanga ahubwo ikintu kiturimo n'urwango, mere nk'abazungu, nambare nkabo, mere ngende nkabo, mvuge nkabo. Yego kwigana ni byiza, ariko hari ibyo utakigana. Impamvu tudakundana ni iyi,
ni ukubera ko dufite ikibazo twese intambara twese dufite n'iy'ubukene. Buri wese ararwana n'imibereho, arashaka udufaranga, aracuruza akabizinesi kashaka gutera imbere, ariko urukundo rwo gutezanya imbere ntabwo dufite. Ntabwo ushobora kujya guhahira mugenzi wawe ngo adatera imbere kuko ubundi bipfira no mu kantu gatoya gusa, bipfira no mu bucuruzi dukora n'abayobozi nyine ni cya kimwe n'uvuga ngo nabo ntibumvikana bitewe urashaka umwana ashaka kuba afite fame akunzwe kurusha undi, ntabwo bari bwumvikane bitewe n'uko umwe ashaka kumva ko afite igikundiro kurusha undi. Ugasanga rero iryo rushanwa niryo riri gutuma abantu badakundana, ariko urebye indimi tuvuga, imico yacu iraduhuza, yaba umurage dufite nk'abanyarwanda, abanyafurika muri rusange, duhujwe n'imico yacu irasa. Ariko ntabwo tubasha gukoresha impano zacu, ntabwo tubasha gukoresha ubumenyi bwacu, ntabwo tubasha kugira ngo tubihuze dukorane. Niyo mpamvu umuryango wa Pan African Movement ishami ry'u Rwanda ubasha guhuza n'imitwe ya politiki. Ejo bariho bahugura amashyaka yose, ngira ngo hari haje amashyaka hafi 11 kugira ngo bige uburyo bakoresha social media, imbuga nkoranyambaga, mu kugira ngo basubize bagaragaze n'ibitekerezo byabo n'ibitekerezo by'ayo mashyaka binyure muri ubwo buryo bwa social media babigaragaza. Ushobora kubivuga ku giti cyawe cyangwa ukabivuga mu buryo bw'ishyaka ryanyu. Ariko urabona ko Pan Africa igerageza no guhuza n'iyo mitwe ya politiki ikayihuza. Uko guhura rero niko dushaka kugira ngo babe bamwe. Ni ukuvuga ngo Pan Africa kubera ko ari umuryango nyafurika, ntabwo ari buze kuvangura, ntabwo bari buze kuvangura abanyafurika, ahubwo barabahuza. Ni ukuvuga ngo ni politike nyafurika iri mu Rwanda igerageza kugira ngo yumvikanishe abanyarwanda ko n'abandi banyafurika b'abaturanyi bavukana. Rero ni Pan Africa nishinga imizi mu Rwanda, igashinga imizi muri Congo, igashinga imizi muri Tanzania, wa muryango nyafurika uzakomera, hanyuma ryavangura ricike. Ubundi bavuga mu Cyongereza ngo they don't want to leave anyone behind. Ntabwo bashaka gusiga n'umwe uwo ari we wese, bashaka ko tugendana. Iyo niyo filozofi ya Agenda 2063, cya cyerekezo cya Afrika yego na 2023, kiriya ni cyo kugira ngo gishyirweho abantu bakigenderemo, kandi nizera ko iryo vangura rizacika. Urakoze cyane, urasa n'uwanzura nshaze sinanakugarukaho, ariko reka ngiye kuri Jean Marie nawe mubaze ikibazo cyanyuma. Nibyo navugaga, ibintu byo kugira ngo twebwe ubwacu nk'abanyafurika tubanze twishyira hamwe, tumenye ngo umwanzi uturwanya n'uwuhe, tuvuge ngo turi kurwana n'iki, niyihe ntambara dufite, ariko twebwe ubwacu nk'abanyafurika twamaze gushyira hamwe. Hari umuntu yigeze kwigisha n'icyigisho yari yateguye hano, aravuga ati ikintu nabazi kubona ku banyafurika, iyo abanyafurika baguye mu mwobo ari babiri bakagwamo, iyo umwe avuyemo akabona ari kugera hejuru agiye kuvamo, usigaye aramukura ati ngwino dupfane kamusubizo, ntatekereza ati nibura uyu narokoka akavamo nta kibazo, turaba hari icyo dusevinze. Wa undi wazamutse nawe wageze hejuru yabona undi ari kuvamo ati subiramo gwamo, kubera ko we yavuyemo. Icyo ndagira ngo twebwe nk'abanyafurika ubwacu turabanza twiyunge gute kugira ngo tubone ko turi guhangana n'umwanzi wari, nimvuga ngo umwanzi nta wundi uvuye ngo niba ari abahari, tubone ko turi guhangana n'inzara, tubone ko turi guhangana na politike mbi, tubone ko turi guhangana n'ubwo bukene. Ni iki twebwe turi gukore kugira ngo nk'abanyafurika tutavuga ngo nibirwariza ubwabo, kandi twamaze kubona ko turi guhangana no kugira ngo tuzamure ubunyafurika bwacu, tubona abandi bantu ukuntu bamaze kwishyira hamwe. Abandi bajye baduha ingero, uzi ko abanyafurika bagera no hanze bakicanirayo muri biriya bihugu bagiye bahungiyemo, bakagera bakarima inzangano bariyo. Twagiye tubibona ibihugu nko mu Bubiligi n'urugero n'igihugu nanze, ugasanga hanga hari igice gifite ivangu, ibyo bakuye mu Rwanda bafitanye urwango bajyanye baracyarufite naho ngaho bagiye. Dukora iki twebwe nk'abanyafurika kugira ngo tubanze twishyira hamwe tubone uburwanyi uriya mwanzi? Turimo turasoza. Jean Marie, urakoze cyane Fulgence. Buriya icyo dukora ni kimwe, ni nawo umuti wakemura ibintu byose, ni uguhinduka mu buryo bw'imyumvire n'imitekerereze mu munota nk'umwe. Ego, kubera ko imitekerereze tukumva ko ni twebwe, Afrika ni yacu, nituyiteze imbere izatera imbere, nituyifata nabi tuzasubira inyuma.
nyir'umupfu niwe ufata ahanuka, niko mu kinyarwanda bavuga. Ubabaye niwe umenya ahamurya. Twe gutegereza baza kutwubaka ahubwo baje kudusenya kuruta twebwe ubwacu. Ni twebwe tuzaturya, ni twe tuzaho tugomba kwivuza, ni twe tuzaho tugomba kwivura, ni twe tuzi inzira byose byanyuramo kugira ngo icyo kibazo kirangire. Icyo mvuga rero, reka dushyire hamwe nk'ibihugu bya Afurika, twumve ko Afurika ari umuryango, umwana yarwaye mu muryango, papa we ntaba ameze neza, mama we ntaba ameze neza, abavandimwe ntaba bameze neza, bose bishyira hamwe kugira ngo rero icyo kibazo cyakemuka. Aba ariko tumera nk'Abanyafurika, umwe nagira ikibazo dufashanye, ariko dufashanye tuvuga ngo ni twebwe tuzi aho dushaka, agaciro kacu nitwe tukigenera, ntawe uzakaduha nitutakihereza. Twumve ko dukomeye, dufite byose, ahubwo dukwiye kwiyambura ya migirire n'imitekerereze badushyizemo, kumva ko tudashoboye kandi dushoboye. Hanyuma ubutumwa wagenera urubyiruko ni uruhe noneho nka komiseri muri iyi komisiyo noneho mu rwego rw'urubyiruko? Ni ubutumwa wabaha mu masegonda ni nabagenera nkosore gato, ntabwo ari ndi komiseri ahubwo ndi umwe mu bagize komisiyo y'urubyiruko. Komiseri umwe mu bagize komisiyo y'urubyiruko birumvikana yewe. Ariko umwe mu bagize komisiyo ntabwo ari komiseri? Komiseri wacu ni umwe, hanyuma natwe akagira abandi babana muri iyo komisiyo. Ntabwo ari komiseri? Ahubwo n'abagize komisiyo. Icyo nabwira urubyiruko ni iki? Twumve ko Afurika ni iyacu, nta handi iteze amakiriro uretse kuri twebwe urubyiruko rwa Afurika. Ni twebwe tuzayiteza imbere kandi icyo dushaka tuzakigeraho. Buriya bitangira bisa n'ibidashoboka, ariko birangira bishobotse. Hari ibyo twabonaga mu gihe cyashize tukabona bisa n'ibidashoboka, bavuga bati ahangaha tuzaba dufite Rwanda iri kuri uru rwego, abantu bakumva ari inzozi. U Rwanda rwavuga ati muri uyu mwaka tuzaba muri Vision 2020 tutagifite nyakatsi, abantu bakumva ni inzozi, ariko ubu ngubu dufite ibifatika byerekana ko imigambi myiza igerwaho. Hanyuma rero urubyiruko rw'Abanyafurika twese hamwe dufatanije turwanira ishyaka Afurika, twumve ko iterambere riri hano kandi ariko tuzageza umugabane aheza twifuza. Urakoze cyane Benisi, warubwira icyo urubyiruko wowe nk'umumambure w'urubyiruko nawe kuri ibintu by'umunyafurika cyangwa byo gukunda Afurika? Icyo nabwira urubyiruko nuko badusanga bakaza muri Pan-Africa, tukajya muri iyo muvuma iyo kwibohora. Dufite ikibazo cya economic crisis, ikibazo cy'ubukungu tukakijyanamo twese, ikibazo cya political instability tukakijyanamo twese. Nibaze tujye muri movement, dushyire izo manifestation, iyo mirongo migari, noneho u Rwanda ruduhana amahirwe yo kujya muri position yo gufata n'ibyemezo, tugakora n'amadecision. Nibaze tujyanemo, dufate ibyemezo turi kumwe, ahubwo mbonera no kubatumira no gukurikirana Congress, inama nkuru ya Pan-African Movement izaba ku wa gatandatu kuri 26. Abayobozi bose ba Afurika bazahura cyangwa bazaba delegated, bahure muri parliament, bahuze ibitekerezo. Rero mu rwego kugira ngo basobanukirwe byimbitse kuri Pan-African Movement, bararitswa ahubwo no gukurikirana n'iyo gahunda iteganyijwe ku wa gatandatu kuri 26. Yego, urakoze cyane, ndabashimiye cyane. Jean-Marie Nsabimana wo muri komisiyo y'urubyiruko ku rwego rw'igihugu muri Pan-African Movement, ndagushimiye cyane ko witabiriye iki kiganiro cyacu. Urakoze cyane. Kandi no ku butumwa utanze, ntekereza ko bugize icyo buhindura kuri benshi badukurikiye. Birumvikana. Ubwo utazagaruka nitwongera gutumira. Cyane rwose. Yego, ndagushimiye cyane, ndaruhutse Benisi, nawe ku mwanya waduhaye ukitanga ukaba muri iki kiganiro, ukaba muri uyu mwanya, nubwo ari ukwikorera niko nkeka. No kwikorera. Urakoze cyane, ubwo nawe uzagaruka. Ndabashimira rero namwe abanye natwe muri iki kiganiro, mwadukurikiye kuri TV1, mwumvishe byinshi. Ndatekereza ko abatari bagahindutse bamaze guhinduka, bari bamaze rwose bimize bityo, bari bamaze kubyumva nabo bakomeje kubyumva. Nibyo ni ukuva mu bwiza bajya mu bundi. Ubwo ubyumva arakomeza kubyumva neza, utari wakabyumvise nawe arabyumva. Tugomba kuba Abanyafurika nyabo, ni ukuvuga ngo Ubunyafurika nk'igisubizo nyacyo cyo kubohora Afurika. Ibyo bizagerwa hari uko abantu bamaze kumva ko ari Abanyafurika. Nitwa Fulgence Hakizwera, ndabashimiye ko mwabanye natwe. Gahunda za TV1 nizo zirakomeza. Imana ibarinde.